ni umukoro wo kugira ngo dusubize amaso inyuma tuvuge ngo bari abagabo bahagaze neza barabizira, hari abishwe bazira aho bakoraga, hari abishwe bazira ko bavugaga cyangwa bandikaga, ariko jyewe mu kanya nibwo natekerezaga ngo ariko icyo gihe radiyo Rwanda Orinforo ko yari irinzwe n'abagombaga kuharinda kandi nka hamwe mu hantu hari strategique, byari byoroheye umututsi kwinjiramo. Si ukunyuraho bati karinjiye mu gasake kurusha abandi, babanje gupfa bahagaze, kwicwa bahagaze, gutotezwa, gucunaguzwa, ariko no kwicwa n'icyo bita content. Mu kanya twari mu kiganiro live, umwe mu banyamakuru aravuga ati ariko abanyamakuru ko twumva byinshi burya twe ntibitwica. Se nimutekereze umuntu wagiye gufata niba ataremeranywaga nayo n'irya discours ya Mugesera kandi agomba kuyizana kuko ari akazi, uwo ni umunyamakuru. Burya twayumvise kuko hari umunyamakuru muri aka kanya reka nsabe umuyobozi wa RBA atugezeho ijambo ry'ikaze ndetse anatwakirire abashyitsi bakuru turi kumwe. arakoze uhuza ibiganiro Gloria Mukamabano, nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, nyakubahwa CEO wa RGB ndetse na Deputy CEO wa RGB, nyakubahwa Perezida wa Ibuka, nyakubahwa uhagarariye Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu, nyakubahwa uhagarariye urwego rw'ubuvugizi bwa guverinoma, umuvugizi wungirije, ba nyakubahwa muhagarariye inzego z'umutekano, polisi, RIB n'izindi, ba nyakubahwa abayobozi b'ibitangazamakuru, imiryango y'abanyamakuru, Media Fraternity, abanyamakuru ubwabo, abakozi b'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru RBA, imiryango y'abo twibuka. Mu mwaka w'1994 kwezi kwa 11 nza gukora ikizami mu cyari Orinforo, ninjiye muri iki kigo nkoze ikizami. Data yarambwiye ati ugiye mu itangazamakuru, ndumva nshaka kujyayo, arambwira ngo gukorera leta ntibyoroha ariko hari abayikoreye bagihari, uzamere nkabo, uzitandukanye n'ikibi. Iryo jambo sinjya ryibagirwa, ntiyizi ariko yarambwiye ati bishoboka bite ko amabirisa agihari. Ndabyibuka neza, ati ni ikigaragaza ko byashoboka ko ikibi cyabaho umuntu ntakora ikibi. Ikibi rero nticyenda gushira, ariko umuntu ashobora kudakora ikibi kandi ikibi gihari, n'abakora ibibi bahari. Nababwiye ngo ntiyize mu mashuri, ariko ubuzima bwigisha abantu. Hari igihe twibwira ngo abantu ntibize kuko batagiye mu ishuri, tukagira ngo koko ntibize, ariko baba barize. Imyaka ibaye 30 twibuka, turi bubigarukeho, bari bubigarukeho mu biganiro. Imyaka ibaye 30 abasomye inkuru, abumvaga radiyo icyo gihe bafite amazina bakibuka bakavuga bati uyu muntu nubwo atakiriho ariko yari muzima. Hari ukuntu abanyarwanda tuvuga ngo uyu muntu ni muzima, cyangwa tukavuga ngo yapfuye ahagaze.
Akavuga ngo uyu muntu yari muzima mu byo yandikaga, uyu muntu yari muzima mu byo yavugaga, uyu muntu yari muzima mu byo yatangazaga. Abakoranye nawe by'umwihariko bakavuga ngo uretse no kuri mikoro, uretse no mu nkuru yandika, yari umuntu nyamuntu. Ibyo reka mbirenge. Vuge ngo turi hano twibuka muri uru rugo rwa RBA, yahoze kera yitwa Renforo, twibuka abanyamakuru. Ntabwo tuvuga abanyamakuru ba Renforo n'abandi, bari abanyamakuru bose. Ni umukoro wo kugira ngo dusubize amaso inyuma, tuvuge ngo bari abagabo bahagaze neza, barabizira. Hari abishwe bazira aho bakoraga, hari abishwe bazira ko bavugaga cyangwa bandikaga. Ariko jyewe mu kanya nibwo natekerezaga ngo ariko icyo gihe radiyo Rwanda Renforo ko yari irinzwe n'abagombaga kuharinda, kandi nka hamwe mu hantu hari strategique, byari byoroheye umututsi kwinjiramo. Si ukunyuraho bati karinjiye mu gasake kurusha abandi. Babanje gupfa bahagaze, kwicwa bahagaze, gutotezwa, gucunaguzwa, ariko no kwicwa n'icyo bita content. Mu kanya twari mu kiganiro live, umwe mu banyamakuru aravuga ati ariko abanyamakuru ko twumva byinshi, burya twe ntibitwica. Se nimutekereze umuntu wagiye gufata, niba ataremeranywaga nayo n'irya discours ya Mugesera, kandi agomba kuyizana kuko ari akazi. Uwo ni umunyamakuru, burya twayumvise kuko hari umunyamakuru wari uriyo, hari umutekinisiye wari uriyo. Nimutekereze uwagombaga kumufasha kuyeditinga cyangwa kuyitambutsa atemeranywa nayo, kandi ivuga ngo ni mwebwe tuzica. Twumva byinshi, tukamenya byinshi, tukabona byinshi, kandi si ntiteguye kureka rimwe na rimwe imvugo z'urwango, uhezanguni n'ibindi. Turi hano twibuka bitarashize mu bihugu bimwe na bimwe, kandi bitari kure. Nubwo byaba kure, isi yabaye nk'umudugudu. Turagira ngo rero imiryango yabo twibuka, mu izina ry'abakozi b'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA, mu izina rya Media Fraternity, tubaha ikaze muri uru rugo. Twakifuje kuba turi kumwe n'abanyu, tuza kuba twaraje tubasanga bariho nk'uko hari abo twasanze bariho. Byari kuba byiza kurushaho. Ntibahari, ariko turahari kugira ngo tubibuke, turahari kugira ngo tuvuge ko bidakwiye kongera, kandi itangazamakuru nyakubahwa Minisitiri ryarabivuze kuva muri 1995. Ishyirahamwe ry'abanyamakuru rijyaho ryahagurukiye kuri iryo jambo rivuga ngo no, twitandukanyije n'ibi. Nagize rero umugisha wo kuba muri iryo tangazamakuru rivuga ngo oya, ngira n'umugisha ariko cyangwa ibyago byo kujya kureba n'aho abo bantu baburana. Abakwirakwije urwango bangeze Hasani, nigeze kubabona Arusha mu rukiko. Hari abana bato batazi ko banahanwe, nigeze kujyayo harimo kugira ngo bari mu rubanza rwa Nahimana Ferdinand, n'abandi. Nyakubahwa Minisitiri, turi hano n'iyi miryango yabo twibuka bakoraga mu itangazamakuru ryitwaga irya leta n'iryigenga, baza kuzira jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko turi hano tugira ngo tunababwire ko mu izina ry'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru, ibigayitse turabigaya, kandi turi hano tugira ngo tubabwire ngo nimuhumure, nimukomere. Ku ruhande rwa RBA nabivuga, ariko no ku ruhande rwa Media Fraternity bari buzenda kugira umwanya ariko batanawugize. Turagira ngo tubabwire ngo nimukomere, nimuhumure. Imyaka 30
ibyo ari byo byose namwe hari uko mutuzi, hari uko muzi itangazamakuru ryanyu. Ni urugamba rukomeje ariko rurimo abagabo, ndavuga abagabo muri sansi y'ubutwari, ndavuga abagabo muri sansi yo kwitwararika. Tuzemera batunenge ko hari ibyo tutavuze, aho kuvuga ubusa cyangwa aho kuvuga ibyicisha. Murakoze, twibuke twiyubaka. Arakoze umuyobozi wa RBA kuduha ikaze, ariko kandi anakomoje ku kijyanye no kuvuga ngo uyu munsi itangazamakuru ryanze ikibi, kandi uyu munsi turabibuka abarikoragamo bazize ko ari abatutsi, ntibazazima duhari.